Dumezo. Subscribe. Dumezo. Subscribe. Twongeye kwasuhuza abakunzi ba Dumezo YouTube channel. Aka kanya rero ngiye kubereka platform ushobora gushoramo amafaranga bakakungukira 2.18% byayo washoye. Kuvuga ngo urakanda muri description z'iyi video, numara gukanda muri description z'iyi video uraza gusangamo link. Iyo link rero uri buze gusanga muri description z'iyi video uraza kuyikandaho. Ni link ya platform yitwa TronUSK.com. Iyo platform rero nuyikandaho ugakanda kuri iyo link iri muri video description, uraza kugera ahantu bagusaba kuregistaringa. Nk'ibisanzwe urashyiramo nimero ya telefone, hano ushyiramo password yawe, hano wongere ushyiramo iyo password, ubundi ukande kuri registration. Ibyo rero numara kubikora ugakanda kuri registration, ubwo uraba wiyandikishije. Ni ukuvuga ngo reka tuzishyiremo 0784 2433, hanyuma nimero zanjye ni 0 7 nakoresheje 8 4 0 4. Nimero yari yose wakoresha nta kibazo, ubundi nshyiremo login password, ubundi numara kwandikamo password yawe wongere isubiremo no munsi iyo password. Numara kwisubiramo ubundi ukore register. Numara gukora register rero biragenda bite, reka nzongere kuko bigenda. Numara gukora register bareta bakubwira ngo login. Uraza rero gukora login, kubera ko register aba yarangiye uraza kubona ko uhabwa 2.18% byayo washoye kugera kuri 12%. Izi ngizi ni ingero uramutse ushoye ayo ngayo, rwaba ushoye yaba akagukubira 2.18% kuriya mu minsi iyo ngiyo ukaba wabonye ayo ngayo. Hanyuma rero hano amake yo gushora ni ama TRX 5, ariko amake yo kubikuza ni TRX 1. Ukigera rero usanga baguhaye bonasi TRX 1. Ikindi rero ushobora kohereza link yawe hano kuri Facebook, Instagram, Twitter na Instagram, ubwo ngubwo uri kuzipromotinga ukaza kubona agera kuri 20% nk'ibisanzwe. Hanyuma rero rivani iyo umuntu adepostinze wenda nk'aya ngaya ubona 120% ubwo ni 12% byayo washoye. Rivu ya kabiri na rivu ya gatatu byose irabigera. Iyi ngiyi ni Telegram link, ushobora kujyamo ukabaza ibibazo cyangwa se ibyo utumva. Nayo uraza kwisanga muri description. Reka dukande OK. Nitumara gukanda OK bive mu nzira. Nibimara kuva mu nzira rero tureba platform aya ngaya nayo nagiye nshora. Ibingibi nabyo nibyo nagiye nshora mu bintu bitandukanye. Ahangaha rero ngaha niho ubonera team yawe cyangwa se Dumezo. Subscribe. Dumezo. Subscribe. Si. Abo wagiye ushyiramo level 1, level 2 na level 3 n'ibindi. Hanyuma rero tugiye kureba iki. Ahangaha ni application, ahangaha niho batumirira n'ibingibi byose. Ubungubu rero tugiye gushora. Aka kanya rero reka mbereke ukuntu bashora, how to deposit. Ukanda hano kuri recharge. Iyo ukanze hano kuri recharge bahita baguha wallet address yabo. Wamara kuguha wallet address yabo ukahita uza hano ugakora copy address. Hanyuma rero iyo ukoze copy address biba bibaye copied, uhita ukupa telefone yawe. Wamara kuyikupa ukajya kuri trust wallet yawe. Wajya kuri trust wallet yawe ugakanda ugahitamo tironi. Wamara guhitamo tironi rero sasa ugakanda send, subira inyuma ugakanda tironi. Wamara guhitamo tironi okay, tukanda send. Wamara gukanda send ugahita ukora copy paste. Twakoze copy, ubu dukoze paste. Hanyuma ya wallet wakopiye ikazamo hano katushyiramo ama TRX. Ama TRX ushyiramo ayo ushaka, iyo ushaka yose bagukubira 2.18% byayo washoye. Reka nshyiremo aya ngaya nindangiza nkore continue. Uko nguko niko bashora, ushora ayo ushaka. Njye nisemo gushora ama TRX 5. Hanyuma rero nkoze continue. Nimara gukora continue ndeta nkora confirm. Confirm rero biri aha ngaha hasi. Ubu ngubu nkoze confirm. Hanyuma rero banka se rimwe n'igice kimwe, ariko siko bihora, ubundi bakunda kugukata 0.0 TRX, bakata 0.0. Iri ngiri rimwe nuko ari ku mugoroba abantu bose bagiye online. Hanyuma rero 5 dore ngaya ndayashoye maze kuyohereza. Hanyuma ubwo maze kuyashora rero wowe uraza kubura umuntu mushyashya. Njye nayashoye, ubwo maze gushora ndaza kwita nkanda ahangaha kuri recharge complete, mbabwire yuko byarangiye. Hanyuma recharge complete nimara kuhakanda anga kuri recharge complete ndaza gusubira inyuma ahangaha.
hanyuma noneho uretse nze nkwereke ikintu uraba ukurikijeho n'iki mu gukanda hano handitse mayi loginze out ntabishaka kanongende loginge ini nama nimara kuroginga ini ongende nsubire kuri recharge ubundi mbabwire ko namaze gushora maze kubabwira ko namaze gushora Dumezo subscribe Dumezo subscribe hanyuma ndategereza nyuma gutegereza ndakanda hano kuri mayi nyamara gukanda hano kuri mayi ndakora withdraw iba hano nyamani nkaka nda kuri withdraw bareta banyereka yo mfite kubikuza yo munsi ni rimwe nibice gatatu how to withdraw rero kuntu babikuza uraza kuza hano ushyiremo rimwe nibice gatatu kuko ariyo mfite ahangaha aha ni muri USD ureba rero ko washyize hariya muri TRX iyo usanze washyize muri TRX rero dore TRX subireho ni usanga ufite ahangaha rimwe n'ibice bitatu ubundi ugakora submit amara gukora submit ugategereza your withdraw request has been processed please wait tukanda ok amara gukanda ok amafaranga yawe kati yabona hano hejuru rimwe n'ibice bitatu dore ayangaya niyo yose nagiye mbikuza guhera hano aya nagiye nyabikuza aya 63 ari ya 28 39 29 18 rimwe n'ibice bitatu n'ibindi hanyuma rero murabona ko kubikuza bikunda ubundi ugasharinga referral link yawe cyangwa se ukoherereza abantu hanyuma ukuntu woherereza abantu uza hano kuri share ngo murahabona wamara kuza kuri share ugakanda share ubundi ugahitamo link yawe ariyo iyi ngiyi ugakanda referral link ikaba yabaye copied dore ngiyi yabaye copied wamara kwigira copy ugakopa telefone yawe ukaza hano ugahita uyishyiramo hanyuma rero iyi ngiyi ikaba ariyo referral link yawe hari nayo iri busange muri video description kuvuga ngo urakanda muri video description urangiza uzufate muri referral link uyikoreho ubundi ujye gufungura account mwakoze kunkurikira rero ndabashimiye mwari kumwe na Dumezo mugire umunsi mwiza murakarama ciao Dumezo subscribe Dumezo subscribe